Uyu munsi mu ijambo ryahindura ubuzima tugiye kugaruka ku mugabo yitwa William Leonard Roberts wa kabiri, azwi ku izina ry'ubuhanzi nka Ricky Ross. Ni umuraperi n'umwanditsi w'indirimbo, ni rwiyemezamirimo. Yavutse tariki ya 28 Mutarama mwaka w'1976. Afite imyaka 44 y'amavuko. Umutungo we ubarirwa kuri miliyoni 35 z'amadolari y'Amerika. No muherwe. Ricky Ross yavukiye mu ntara ya Mississippi, gusa akiri muto w'umuryango ukaba warahise wimukira kuba mu ntara ya Florida, akaba ari naho yakuriye. Akiri muto akaba yari afite impano yo gucunga ruhago. Ibi byaje no kumuhesha amahirwe yo kwiga muri kaminuza abikesheje gucunga ruhago. Ubwo yari akirangiza amashuri yisumbuye muri Miami Carroll City Senior High School, nibwo yaje kubona buruse yo kujya kwiga muri Albany State University kubera uburyo yari azi gukina umupira w'amaguru. Mu mwaka w'1995 Rick Ross yakoze akazi nk'umucungagereza, gusa ntabwo yigeze atinda muri aka kazi kuko yagakoze umwaka umwe gusa n'igice ahita yegura. Hanyuma igihe 1999 nibwo umuntu yavuga ko yatangiye muzika, akaba yaratangiye muzika yitwa Teflon Da Don. Nubwo muri bibiri yaje guhindurira izina yiyita Ricky Ross, iri zina yarikuye ku mwami w'ibiyobyabwenge witwaga Freeway Ricky Ross. Nyuma waje no kumurega kubera kumwibira izina. Muri 2006 Ricky Ross yaje kwinjizwa mu nzu itunganya muzika ya Swave House Records. Yamufashije gukora album ebyiri za mbere arizo Port of Miami yakoze muri 2006 ndetse na Trira yakoze muri 2008. Album ye ya mbere igisohoka yarakunzwe cyane muri Amerika ndetse no ku isi hose muri rusange. Yaje mu 10 za mbere kuri Billboard. Yaranagurishijwe cyane amakopi arenga 200,200 mu cyumweru kimwe gusa ikimara gusohoka. Muri imyaka yahise atangira kwamamara cyane, kugeza muri 2008 yashyize hanze album ye ya kabiri yatumye yamamara mu rwego rw'isi. Muri 2009 nibwo yabaye umuhanzi wa mbere wasinyishijwe na PDD muri kampani ye ifasha abahanzi ya Silock Entertainment. Muri uyu mwaka kandi Rick Ross yahise anashinga inzu ye bwite itunganya muzika yitwa Maybach Music Group. Uyu mugabo rero niwe nifuje kugarukaho mu magambo yahindura ubuzima. Mu nzu y'ibitabo benshi bumvisha amagambo ye yarabahinduye, nawe yahindura ubuzima bwawe. Uyu mugabo yigeze kuvuga ngo hatitawe ku buryo ubuzima bwagukubita hasi kose, ubuzima bwo burakomeza. Nibyo bindi mbabwira ngo uko byaba bisobanye kose uzisekere utegereze igihe kizabisobanura. Burya ibintu byose bisobana kubera igihe, iyo kigeze biranasobanuka. Ubuzima burakomeza kandi tugomba kwiga kwakira ibyahise. Yaravuze ngo ntukabeho ubuzima bwawe wicuza, uhora ureba inyuma mu byahise. Burya ubuzima burakomeza kandi ugomba kubwishimira utitaye ku byahise. Yaravuze ngo ibagirwa ejo hahise ubeho uyu munsi, nuramuka ubayeho uko bikwiye uyu munsi, ejo hazaza haziyitaho. Yaravuze ngo nkomoka ahandi, uko wihirinze, uko wahatanye ari byo bigena umushahara uhembwa. Burya imbaraga ukoresha mu kwihiringa no guhiga ubuzima nizo zigena umusaruro uzasarura. Yaranavuze ngo buri munsi wose ndahiga, nta munsi w'ikiruhuko ngira. Narirarenga nawe tangira uhige. Uyu mugabo yaravuze ngo niba ufite umwanzi ariko bikamutera ubwoba bwo kukwereka isura ye, ibyo nabyo tubyita intsinzi. Niba ufite abanzi bagira ubwoba bwo kukwigaragariza, uri umutsinzi. Uyu mugabo yaravuze ngo mu by'ukuri buri munsi wose ukangutse bigakunda ni umunsi mwiza, ni umunsi w'umwihariko. Icyo usabwa ni ugushyira ikirenge cyawe imbere y'ikindi, ubundi ukayobora uwo munsi.
aranavuga ngo buri munsi wose ni amahirwe mashya yo kugera ku ntego wihaye. Burya buri munsi y'izuba rirashe dukanguka dufite amahirwe mashya yo kwiteza imbere mu buzima bwacu. Niyo mpamvu akubwira ngo ubuzima ni bugufi kandi ni bujya bwihanganira iminsi twapfushije ubusa. Iminsi yose upfusha ubusa ubuzima burayikuryoza. Rick Ross yaravuze ngo buri muyobozi wese yatangiye ari umukozi, buri mubosi wese yatangiye ari umukozi. Niba uri umukozi rero nawe ushobora kuzaba bosi. Abantu bose batangirira hasi, bisaba igihe n'ubwitange kugira ngo inzira yawe igere ku bushorishori. Niyo mpamvu utagomba gucika intege. Ninga byandi tuvuga ngo igitonyanga gitoburi buye atari imbaraga gikoresheje, ahubwo ari uguhozaho. Yaravuze ngo umubare w'abantu uhesha umugisha ni ugena ingano y'insinzi ugeraho. Niba hari abantu uremera, nawe witegura imigisha myinshi mu nzira unyuramo. Burya gufasha abandi bantu bisobanura ubutsinzi. Umusaruro munini ugira uterwa n'igisobanuro ufite mu buzima bw'abandi. Burya tugomba gutinya urupfu kugeza dutanze umusanzu ukomeye muri sosiyete. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye naryo nifuza ko twasigarana twese. Yaravuze ngo umuryango uza mbere y'amafaranga buri gihe. Ntugafatwe no gushaka amafaranga ngo wirengagize umuryango wawe. Umuryango uza imbere, amafaranga akaza nyuma. Umuryango ni wo usobanura kubaho. Mu rugamba rwo kubaho rimwe na rimwe twibagirwa amafaranga. Mu gihe mu rugamba rw'amafaranga rimwe na rimwe twibagirwa kubaho. Burya iyo ubayeho nk'utazapfa birangira upfuye nk'utazabaho. Nibyo nababwiye ngo duhugira mu gushaka iby'isi bizanashira, tukibagirwa ikintu kimwe ari nacyo cy'ingenzi kuri iyi si. Icyo ngicyo ni ukubaho. Burya kubaho ni ukubonera umwanya n'abantu n'ibintu ukunda. Umuryango rero uzi imbere y'amafaranga kuri Rick Ross. Hari abantu bashimbuje imiryango amafaranga, ariko ujye uzirikana ko nta kiruta umuryango. Uyu mugabo yavuze irindi jambo rikomeye ngo urukundo n'ubuntu ariko birahenda kurugura. Iyo ushatse kurugura biraguhenda, ariko mu bisanzwe urukundo rwo n'ubuntu. Gukundana biroroshye cyane iyo ubonye umuntu ukwiye, ariko bizatwara igihe kirekire kugira ngo ubone umuntu mu buzima bwawe. Bizaguhenda kubona uwo muntu ukwiye. Rick Ross yavuze irindi jambo rikomeye nifuza ko twasigarana. Yaravuze ngo ujye ucira umuntu urubanza ukurikije amahame ye, ntugacire umuntu urubanza ukurikije ibyo afite. Ntugacire umuntu urubanza ukurikije imodoka ze, amafaranga afite kuri konti n'ibindi. Jya ucira umuntu urubanza ukurikije igisobanuro yahaye ubuzima bwe. Burya kuba umuntu agenda n'amaguru ntibivuze ko abuze amafaranga yo kugura imodoka, ahubwo ni ukubera amahame n'igisobanuro yahaye ubuzima bwe. Kuba umuntu arira muri resitora ya 500 ntibivuze ko abuze amafaranga yo kurira muri hoteli, ahubwo ni amahame yahaye ubuzima bwe. Hanyuma yaravuze ngo ntuzigere wibagirwa uwo uri we. Burya ngo amafaranga ashobora kukuzanira amahirwe mashya mu buzima, agatuma n'ubuzima bwawe bureberwa mu bushorishori. Gusa nyuma y'ibyo byose uzibuke gukomeza kwicisha bugufi kuri bose. Nibyo mbabwira ngo hazamuka hose burya haba hanamanuka. Uko uzamuka mu ntera ujye uzirikana ko hari abo mubisikana bamanuka, hari n'abandi ubusize hasi. Ujye wicisha bugufi rero, kuko bariya mubisikana nibo bazakuramira cya gihe nawe kizaba cyageze ngo umanuke. Uko uzamuka mu ntera ujye wiyoroshya kurushaho. Rick Ross yaravuze ngo umugore burya ni impano y'agaciro, ariko burya byasobanurwa neza n'umugabo we. Hanyuma Rick Ross yaravuze ngo niba udafite icyifuzo mu buzima, ubwo ntuzigere ugera mu bushorishori bwawe bwuzuye. Burya kwifuza ni iby'igiciro cyinshi. Yaranavuze ngo sinigeze numva ko ushobora kujya muri gereza ubuzima bwawe bwose kubera kugurisha kokayine. Natekerezaga ko igihano cyo gufungwa burundu ari icy'abicanyi. Aranavuga ngo iyo uri umunywi w'ibiyobyabwenge uba wumva uri nk'umuyobozi. Wumva ngo wabona buri kimwe ushaka, ushobora guhagarika imodoka yawe aho ushaka hose nk'undi muyobozi wese nyine. Ubureba buri mugore wese mwiza ari uwawe,
ujya muri restora ukarya rwose wabishaka ni wishyura ukigendera uba wumva umeze nk'inyenyeri kubera hayi kubera ikiyobyabwenge uba wumva ufite umudendezo wose ariko ibyo byose bibera mu isi yawe gusa uko nk'uko niko ikiyobyabwenge gikora Rick Ross yagiriye inama abantu banywa ibiyobyabwenge aravuga ngo urabona mu mukino w'umupira w'amaguru myugariro ashobora kurenza umupira ku bushake ngo batere koroner ibi myugariro abikora agamije gukurura ikipe ngo bayitere contre-attack uku ni nako ibiyobyabwenge bikora birakujijisha bikagukurura ugashiduka waguye mu mutego wabyo bikagusigarana abandi bagakomeza inzira y'iterambere mu magambo yose Rick Ross yavuze nasoreza kuri ringiri yaravuze ngo amafaranga si yankoresha ahubwo nge ndayakoresha amafaranga burya nakaguhake nakakubera umutware amafaranga azakubera umugaragu ni igikoresho cyawe iyo akubereye umutware akubera umutware mubi ariko iyo akubereye umugaragu aba umugaragu mwiza yaranavuze ngo abana bawe niba bagukunda uri umugabo uhiriwe cyane aranavuga ngo umwanzi wawe nashobora kugufata mu mugongo ahubwo iyo umuhaye rwose urwaho aguca umugongo nuko umwanzi wawe aba ameze reka nsoreze kuri aka kitozo Rick Ross yaduhaye icara uhumirize utekerezeho gatoya ahantu hose waba uri niba ubishobora guhumiriza humirizaho gatoya tekereza uri kwireba wapfuye wumvise bimeze gute icyo Rick Ross akubwira rero nuko umunsi umwe bizabimamo kandi na umenye umunsi bishobora kuba none cyangwa ejo cyangwa mu myaka runaka kanguka rero kanguka kanguka ugaragaza uwo uri we bigishoboka wishimire buri munota bigishoboka nacyo gutinya kigihari n'ubundi bizarangira usubiye mu nda y'isi icyo ufitemo imbere muri wowe kigaragaze narahubwiye ngo ikuzimu niho hari imishinga myinshi abantu batigeze bamenya kubera ko abantu benshi bapfana imishinga gerageza wishimire buri munota wose ugihume ku mwuka w'abazima kubera ko umunsi umwe hari igihe bizabimamo ko na runaka yagiye uwo runaka ashobora kuba ari wowe gerageza ugaragaze buri mushinga wose ukurimo kandi utangire none garagaza ibikurimo usige weretse isi byawe hari igihe ibyo bikurimo ari byo byatuma uhindura ubuzima ukabaho neza ubuzima ubayemo bushobora kukubera ikuzimu cyangwa bukakubera ijuru rema ijuru ryawe rero mu gihe ugihumeka byibuze nunagenda urupfu ruzagenda rwikomanga mu gatuza ruvuge ruti ndamutwaye cya gikomerezwa wamukire wamuherwe yari iyi sara yiyongeza ariko ndamujyanye baho neza kubera ko nutabaho nta muntu uzabikuberaho aya rero ni amagambo yavuzwe na Rick Ross icyamamare hari umunsi bizabimamo bishobora kuba none cyangwa ejo garagaza uwo uri we bigishoboka mu gihe ugihumeka ishimire buri munota bigishoboka mu gihe ugihumeka nta kintu cyo gutinya gihari amagambo meza cyane kabisa iri jambo ryagucitse duhurire kuri YouTube channel -TV genda ukore subscribe genda ukore subscribe kuri -TV ushobora no kujya kuri Instagram yanjye nitwa Dashimu250 jyaho ukore follow nabwo tujye tubana buri munsi no kuri Twitter nuko nitwa